General Nzaba Mpema, Umurundi urwanya igisirikare cyangwa se ubutegetsi bwa Ndayishimiye, uri mu mashyamba, ukuriye umutwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi, umutwe witwa FNL, yagaragaye yongera kunenga cyangwa se agaragara anenga cyane ubutegetsi bwa Ndayishimiye, avuga ko mu gihugu cy'u Burundi nta gitoro bari kubona, mu gihugu cy'u Burundi ubukene buvuza ubuhuha. Yongera kugaragaza no kuvuga ko agiye gufata ubutegetsi, agahirika ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Uyu mugabo yagaragaye yicaye ahantu mu ishyamba ari kumwe n'abandi basirikare benshi, ubona ko bariho cyangwa se bariho bategura cyangwa se bafite inama ikomeye. Uyu mugabo yavuze ko nta gisibya noneho ahagurutse bya nyabyo kandi agiye guhangana n'igisirikare cya Perezida Ndayishimiye. Uyu mugabo we ubwe yivugiye ko nta handi hantu ari mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se ari mu mashyamba yo mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo ni umujenerali wahoze mu gisirikare cy'ingabo z'u Burundi ukomeye kandi bidasubirwaho koko. Iyo umurebye n'aho yicaye biragaragara ko akomeye. Ese igisirikare cy'u Burundi cyiteguye gite? Ese Perezida Ndayishimiye arabitekerezaho iki kuba yumva hari umutwe w'inyeshyamba urwanya ubutegetsi bwe, ugambiriye guhirika ubutegetsi bwe, noneho ukaba uri gutegurira uwo mugambi mu gihugu cye cyangwa se mu mashyamba y'igihugu cyangwa se y'ubutaka bw'u Burundi? Uyu mugabo arimo arabyitwaramo ate? Arimo arabitekerezaho iki? Uyu mujenerali rero Nzabampema yavuze ko nta gisibya noneho, nubwo hari ibinyamakuru byinshi bibaca intege, ariko yavuze ko ahagurutse bya nyabyo kandi agiye guhangana n'ingoma ya Ndayishimiye cyangwa se ubutegetsi bwa Ndayishimiye mu Burundi. Avuga ko ntacyo ubwo butegetsi bumariye abenegihugu, ubwo butegetsi buri aho ngaho gusa bwitotomba cyangwa se bwidoga, nta kintu mu by'ukuri bumariye abenegihugu cyangwa se abanyagihugu. Avuga ko agomba guhaguruka ndetse n'abo bafatanije bagasubiza ibintu ku murongo, bakagira ibyo bakura mu nzira ndetse bakagira n'ibindi bashyira ku murongo. Uyu mugabo yavuze ko nta gusubira inyuma, noneho ahagurutse kandi avuga ko ngo bizeye yuko nta na kimwe kizabasubiza inyuma. Ese igisirikare cy'u Burundi koko ni igisirikare cyo kwinjirirwa n'inyeshyamba gutyo gusa? Ese uyu mugabo yizeye neza ko igisirikare cy'u Burundi koko azakimeneramo akinjirira kugeza ubwo azagenda agahirika ubutegetsi? Amakuru yizewe avuga ko mu gisirikare cy'u Burundi afitemo abamaneko bahari mu by'ukuri bakorana nawe mu buryo bw'ibanga, kandi n'igisirikare cyangwa se intasi za Ndayishimiye zishobora kuba ibyo bintu nta kintu zibiziho. Amakuru aravuga ko rwose mu gisirikare cy'u Burundi harimo intasi zigambiriye cyangwa se zifite umugambi wo gufatanya n'uyu mujenerali kugira ngo bahirike ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Kenshi twakunze kubona Perezida Ndayishimiye yikomanga mu gatuza ndetse avuga ko abazamushozaho intambara nawe azayibashozaho, ariko mu byo yikomaga byose akikoma u Rwanda. Sinzi rero uyu munsi nimba uyu mugabo cyangwa se uyu Perezida Ndayishimiye abona niba izi nyeshyamba cyangwa se uyu mujenerali hari aho ahuriye n'igisirikare cy'u Rwanda uyu munsi. Uyu mugabo rero wakomeje kwikoma igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se ingabo z'u Rwanda cyangwa se leta y'u Rwanda yahagurukiwe cyane ku buryo budasanzwe n'uyu mujenerali bita Nzabampema. Uyu mutwe wa FNL wahagurukanye imbaraga n'ibakwe ryinshi ku buryo ntacyo gukora ngo bawusubize inyuma. Hamaze iminsi hagaragara umukobwa w'umudamu w'umusirikare yambaye impuzankano, akora ubukangurambaga, babwira ko bahagurutse, avuga ati: "Turahagurutse kandi tuhagurukanye imbaraga, tugiye guhangana n'igisirikare cya leta y'u Burundi, tugiye gufata igihugu, twongere tugire ibyo dusubiza ku murongo, ndetse abateshejwe agaciro mu gihugu cyabo bongere batahe, twongere duhuze abenegihugu, Abarundi, Abahutu, Abatwa, Abatutsi, bongere bahuze ubumwe, basubizwe agaciro, bafatanye kubaka igihugu cyabo." Uyu mugore cyangwa se uyu mukobwa amaze iminsi abivuga cyane, abishyizemo imbaraga. Bigaragare ko rero byanga byakunda igisirikare cy'u Burundi kirageramiwe, ndetse amakuru yizewe cyane avuga ko nabo ubwabo badatuje, babizi neza ko bageramiwe kandi bamerewe nabi. Ngayo nguko rero, nguko uko bimeze. Ngayo aya generali Nzabampema, nguko uko byifashe. Mwakomeje kubibona nuko ntashobora gushyiraho video yiwe, ariko na video irahari, ariko ntabwo nayishyiraho mu rwego rwo kugira ngo tudakora amakosa kuri izi mbuga zacu dukoreraho. Ariko na video irahari y'umugabo ariho cyangwa se yahuye n'abasirikare bari kumwe baganira ndetse cyangwa se bakora inama, basa naho koko ubona ko bariho bategura umugambi ukomeye. Ngayo nguko rero, igisirikare cy'u Burundi ndetse na perezida w'u Burundi bakwiriye kuryamira amajanja, bagahangana cyangwa se bakitegura iyi ntambara bagiye guhura nayo y'uyu mujenerali. Sinzi ko byoroshye gukuramo perezida ufite igisirikare, uri ku butegetsi. Sinzi nimba uyu mujenerali bizamworohera cyangwa se bizamubera ibintu by'amahire koko agahirika ubwo butegetsi nk'uko abitegura, ariko nizeye ntashidikanya ko igisirikare cy'u Burundi cyangwa se igisirikare cya Perezida Ndayishimiye kiri maso kandi gikomeye, cyiteguye guhangana n'intambara iyo ari yo yose aho yaturuka hose, nk'uko ajya abyivugira.